yes Uganda kan kitukuba updates kandi amakuru ago sasagagwaho ugunwa mwita Besigye Patrick Keihwa honarebo yaitwa COVID-19 kandi ugo akabaho lc5 chairman wa Kabale kumara ubwire buringwa kwika ijwi ro bwayisimbire bakamusinga kandi nabo bakabara yo no regulating abagajango ubusasa nubwo amane ngo nubukare tubagwizaho umushije wito gukwiho ntumwijuka abwo jangwa aka akagasa umubanzi w'impira wa Kigeze FM wakwita ari nitwe John akaza kumugamba gambo ya mushanga mu studio ya musirapinga mpe cyo twumwijukaho kandi namakuru go busasa munonga Kabale bafega umuntu wa mandi ida kandi wabashyize ubwire buringwa ari wari kubebembera akabumbekera amashomera akabakorera inguta akabakorera buri kimwe sago ni ngoma kuraga kaho mwabari kata bar Dubai bajye mu South America bajye mu zona ni ngoma kuru mabe munonga ga guhaga kugira ngo Besigye Patrick Keihwa yabasa kuba nafa kandi ito COVID-19 je ngwara na yihangire munonga so mwe kume azabaye zinago busasa Kabale da kandi uhumureje umwembezi kandi umwembezi murungi nuko